Actually muri societe abantu benshi cyane bakunda ubusa. Ubu wagira umuntu inama yo kuba nk'ubu ngubu urabona turi mu gihe tugiye kugera mu gihe cy'izuba. Mu gihe cy'izuba Kigali harabashyushye bya danje kwiyambara agakabutura kigera mu muhanda ibyo bintu banza nta kintu bizabitwaye. Ntacyo. Habe naga. Ntacyo pe. Reka ngusuhuze kandi nguhe ikaze nizere ko umeze neza mu buryo butandukanye bwo ndi kuvuga abatuye hanze y'igihugu nibagiwe bari mu gihugu hagati intara zose tutibagiwe n'umujyi wa Kigali. Mbaye ikaze kuri Mugali Media TV. Nizere ko umeze neza ariko nibutsa gukomeza gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi utazajya ucikwa n'ikintu na kimwe. Uyu munsi tugiye kuba tuganira ku ngingo zigiye zitandukanye. Uyu munsi tugiye kuba turebera hamwe imyambarire yo muri Kigali. Ese imyambarire yo muri Kigali imeze gute? Turagenda tuganira n'abantu batandukanye batubwira uko bimeze imyambarire yo muri Kigali, kwambara byiza bimeze gute, ese kwambara nabi bibisa gute. Niyo mpamvu ngiye komeza kugenda nkwihereza ikaze. Hanyuma reka nongere nkubwire ko ndi kumwe n'umukobwa wambaye neza uhereye ku nkweto, uhereye ku ipantaro, imyenda ntago nzi ukuntu bayita ariko yambaye neza bishoboka kabisa. Yambaye neza nizere ko bari kumukwereka. Hey. Hi. Umeze ute? Meze neza. Anzungwa agafanta wumve. Ambo. Umeze ute sasa? Meze neza. Iminsi myinshi. Amazina yawe bajya witwa? Bitwaye Ishimwe Alvera. Ishimwe Alvera. Urasa neza kurusha. Imyambaro bayita? Niyo kajo ni. Abo maze iminsi ndi kwibaza. Ndi kubona abana benshi bambaye utuntu tumeze gutya ariko sinenye ibindi bintu bambara babisa gute. Ni imyenda isanzwe. Niriho kwambitse se? Ninjye wiyambitse. Ubu wabyutse ufata umwanzuro wo kwambara gutya ni style yawe. Ni style yawe. Ese ugendera ku cyo ugiye guhita mu style yo kwambara uyu munsi kavuga ati yewe Alvera ndazi kwambara gutya. Bigenda gute? Actually biterwa nuko ndi kwiyumva. Nuko uwo munsi wanjye ndikumva meze ndetse ni na activity mfite na movement mfite uwo munsi. Ni ukuvuga ngo uri mu rugo hari ukuntu wambara waba uri kujya ahantu gusenga ukambara ukundi. Biterwa na activity, biterwa naho ndi, biterwa n'ukuntu ndi kwiyumva. Okay. Ni atari ngewe rumva ngiye mbamenyereye kwambara ibyo mbonye. Naba ngiye gusenga, naba ngiye ndambara nk'igendera. Ntagomba nitaye ngo ni umunsi runaka. Ariko abakobwa biratandukanye cyane. None ndagira ngo nshaka kubaza akabazo k'amatsiko misengera nkurikije ukuntu wambaye n'ukuntu uri kugaragara. Imyambarire myiza kuri wowe umuntu ashatse kuvuga iki? Imyambarire myiza kuri njyewe. Uvuze ngo kwambara neza bishatse kuvuga iki kuri Alvera? Kwambara neza kuri njye biterwa nyine umuntu kuvuga ngo kwambara neza cyangwa se wambaye neza biterwa nyine wowe nuko wabishatse. Actually bigize umutima wawe wumva wabikunze icyo gihe mba numva wambaye neza. Yes. None iyo wambaye abantu bakavuga ngo Alvera wambaye gutya na gutya yambaye na gutya. Byo wumva bitarimo kandi kantu? Hari igihe aba urugero nk'ubukambara ijipo yawe imeze neza ugasohoka no mu nzu uko wambaye neza ariko wagera hanze ukabona abantu ku muhanda ati mbega umukobwa mbega iki bakavuga amagambo menshi. Icyo gihe rero hari igihe uba wambaye nyine bitewe wenda na societe ubamo cyangwa se wenda n'ahantu ugiye cyangwa se n'ahantu utuye. Urabizi ko nyine buri muntu wese ibintu ababifata uko abyumva cyangwa se bitandukanye n'uko byumva wowe. Ariko ndakeka ko uhuye na feedback z'abantu benshi cyane bavuga ngo wambaye nabi cyangwa se wenda ubikuramo. Ngiye nasubirayo. Niba mugize n'ahantu ukuravuga ati ngiye ngiye kwemba. Ubwo nshaka kwibaza wenda tuvuge niba ngeze nk'i Kanombe ngiye nka Nyabugogo. Nibaza ko ndi buce Remera, ndi buce Kacyiru nyine urumva ko nahita numva ko ahantu hose ndi buce abantu nyine bazaba bari kukureba. Uravuze ngo wambara bitewe n'abantu. Ntabwo ko ngo bitewe n'abantu ariko by the time feedback ibaye mbi ntabwo nakomeza. Do you care kuri iyo feedback y'abantu? Because uba wambaye mu nzu nta muntu mwaganiriye mwagiye inama ni ngombwa se ujye gucaringa kubyo abantu bose. Rimwe birakonta kubera yuko bitewe na societe ububamo urabizi ko buri hantu bafite culture yaho. Oya nko mu Rwanda tuvuge nko mu Rwanda muri Kigali. Muri Kigali kwambara imyenda yawe wumva uri comfortable nayo iyo ugeze hanze abantu bagatangira kuvuga amagambo wumva ugomba no kubyitaho cyane cyangwa uko wambaye nyine ni gutyo uragenda paka. Byaterwa. Hari igihe ngiye ubwanjye n'umutima wanjye nshaka kuba mpamanya yuko nambaye neza ibintu nambaye biri comfort. Ariko nagera hanze wenda tuvuge nambaye nka mini skirt
ese ujya wambara miniskirt oya miniskirt bambwiye ko ari umwambaro mwiza ku bantu bose yego ariko biterwa wenda ugiye nko muri event cyangwa se ikirori runaka bitewe n'abantu muzaba muri kumwe ushobora kwambara miniskirt ariko nyine urabizi ko mu Rwanda culture yacu niyo kwambara ukikwiza yego ariko ndahita ngira ikibazo kwambara ukikwiza umuntu bashatse ugahisha ibice ku buryo twambara ibintu bigera ku birenge tubikata tubikurura ugahisha ibice by'ibanga kuko ibice by'ibanga nyine bya bice buri muntu wese aba atagomba kubona ariko hari abajya bambara bakahisha ibyo bice by'ibanga ahandi hakahareka abantu bakavuga ko bambaye nabi ubwo wenda hari igihe biterwa n'imyenda wambaye ibice by'ibanga se kubyambara ntago ushobora kwambara imyenda uhisha ibyo bice ariko ahandi ari fresh nta kibazo yego sava reba nka kuri abantu bajya ku mazi ubona ko bajya bambara imyenda ihisha ibice by'ibanga ya bintu wabyambara ukagenda kuvuze ngo ni ukwambara ibice urumva bitaga occasion hari abari ku mazi bari enjoyment ziri aho ngaho ntabwo buri burenga aho ngaho n'abantu bose muba muri kumwe muri ako gace biba bisa nkaho mujya kwambara bimeze kimwe nta wase ku wundi ariko urumva ntabwo afata imyenda yo koga wijyane wenda nko muri event nko mu mujyi ujye mu isoko oya icyo gihe waba wabyishe urumva ugomba kwisanisha n'ahantu ugiye ubuse ni ngombwa byaba ni ngombwa ko nimba urugero umuntu afite nka show igihe nka show urugero nk'umuhanzi ukomeye kurusha igitaramo wambara nyine ugashyira hariya actually muri sosiyete abantu benshi cyane bakunda ubusa uyu uri umuhanzi niko mbibona njyewe iyo uri umuhanzi ukambara ibintu nyine biri off abantu barabikunda kuko urumva abantu sosiyete bakunda kubona umuntu yambara ubusa uzarebe cyane cyane n'ibiganiro cyangwa se wenda ibintu bijyanye n'ibintu by'urukozasoni hari abantu babikunda mwibanga ntiberekane ko babikunda ariko barabireba ese ibyo bintu ntibyazagira ingaruka cyangwa n'isi tugezemo ahubwo iri kudusunika gukora ibyo bintu actually mbitekereje neza cyangwa se uko mbyumva hari n'igihe nanone biterwa n'isi tugezemo kuko ngiye mu mateka kera cyane ntabwo bambaraga abanyarwanda ba kera ntabwo bambaraga ubwo uko bagiye bamenya ko umuntu ashaka kwambara ushobora gukora imyenda bagiye bambara bakikwiza yego hakagenda haza iterambere abantu bakambara hakaza amajipo amapantaro amashati kuko hari nk'agafoto mfite ka grand power wanjye kera yari yambaye ikabutura ukabaremba agakabutura yatebeje ukabona ni byiza cyane ariko kuri iki gihe ariko ibyo wenda ku bahungu birakunda ku mukobwa si ibyo bintu byakunda urumva kubera ko kera bambaraga ubusa niba ariko nabyita bambaraga inkindi yego kubera ko kera bambaraga inkindi urumva hagiye habaho nka renovation yuko ibintu bigenda bihinduka ese ubwo twe nk'urubyiruko nkanjye urabona uri umujene uri aho ngaho nawe uri umujene kazi turi mu muhanda twambaye nyine ibyo bintu bya kera nta effect byagira ku Banyarwanda ku bantu bari buturebe ku bantu bari buze kubona ibintu byose nta ngaruka byagira dushaka ko dufite ingingo turengera imwe kuko kera byariho ari umuco wacu wa kera dushaka kuba turi kwibutsa umuco wa kera cyangwa se tukaba turi kujya muri event za kera ariko ntabwo sosiyete yacu ibona neza bashobora kudutera amabuye yego ariko nta kiba bitwaye biterwa wenda n'igihe murimo kuri ubu ngubu biragitwaye kuko ubu nta muntu ukigenda yambaye ubusa ariko kera byabaga ari ibintu bisanzwe ubu wagira umuntu inama yo kuba nk'ubu ngubu urabona turi mu gihe tugiye kugera mu gihe cy'izuba mu gihe cy'izuba Kigali harabashyushye bya danje kwiyambara agakabutura ukigera mu muhanda ibyo bintu banza nta kintu bizabitwaye habe na gato ntacyo pe kuko tuba turi muri sama ubuse nk'ibi myenda nambaye ntabwo nayambara muri sama ntashya nashira urumva birasaba nyine akantu kari flexible katagutera ubushyuhe na stress ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo se na Yaba hari urubyiruko rubyitwaza nabonye hari n'ababyeyi bakuru bambara gutyo bakigira ahantu hari abantu benshi akenshi sinzi uko nabigusobanura ariko ntekereza ko nyine twakagombye kwambara bitewe wenda n'uko ubyumva uko ubishaka ukambara wowe ku bwawe amahitamo yawe nta wundi muntu urebeyeho ariko nanone bitabangamiye sosiyete cyangwa se abandi bantu yego
banza bizagorana ku bajene bishobora kuzagorana ku kintu cyerekeye n'imyambarire kubera ko nanjye numva kuba nambaye bitabangamye uko nambaye ipantaro n'isengeri muri mind yanjye niko ndi kubyumva ko bitabangamye aho ni hazaba ikibazo cy'uko guhaza society abantu bakureba abantu uri gutinya bo utamenya ibintu bibahaza uvuga ati nambara ibintu bijyanye na society kubera ko nyine n'ubundi ntabwo wakwambarira abandi bantu wowe wiyambarira wowe ku giti cyawe ariko nanone nukureba ka kantu gatoya izo sosiyete mbabo mu Rwanda bimeze bite kwambara akangaka birakunda kwambara kandi bikunda barabibona bite ugabihuza ugasanisha ariko imyambarire yo mba numva ari umuntu ubihitamo bitewe nawe icyo ukunda n'icyo ushaka nuko wiyumva inama wagira mu rubyiruko ku myambarire ku kintu cyerekeye n'imyambarire inama nagira urubyiruko ku cyerekeranye n'imyambarire ni ukureba umuco wacu muri rusange w'abanyarwanda n'abanyarwanda. Ese umuco uracyakauntinga muri ino minsi ubu tugeze muri 24 ku muco urabona ko byo kwambara bigikauntinga cyangwa tusigaye twambara nyine kugira ngo twe twikuboneze ibintu byacu birangiye? Murakoze. Urabizi ko nyine bavuga ngo buri gahugu n'umuco wako. Yego. Nkuko buri gihugu cya gifite imyambarire tuvuge wenda nk'abahinde urabizi ko bambara imyenda miremire bakandifubika kwa urabizi ko hari wenda abarabu baba bafite nyine buri gihugu n'umuco wacu. Natwe rero mu Rwanda ntago tubikabiriza ariko dufite aho tudashaka kurenga. Dufite nyine level hari imbibi tutarengaho. Ntago ushaka kugenda wambaye imyenda y'imbere gusa. Hari imbibi tutarengaho. Rero inama nagira urubyiruko nuko bambara bitewe nuko babishaka mu mutima wabo icyo bashaka uko ubwabo babifilinga babyiyumvisha uko babishaka kuko ntago wakora ikintu ugendeye ku muntu runaka kuko kanaka wenda cyangwa se kuko mami wanjye yambwiye ngo ni nambare ipantaro kuko mami wanjye yambwiye ngo nambare ishati ngo byambare kuko ababyeyi banjye babimbwiye oya wowe ukunda iki ushaka kwambara iki ariko nanone ugire nyine urubi butarengaho bitewe societe yawe bitewe n'umuryango wawe bitewe n'igihugu. Ino minsi biragoye nkanjye urabona ngiye umuntu mukuru ndabona umupapa mukuru ushobora kuba ufite n'abana ugiye gutangira kugira inshingano zo kubambika zo kubashekera ibyo kwambara urumva ni ibintu bikomeye cyane ariko abajene ho biragoye kugira umwana mukuru ungana nkawe kumanaginga ku myambarire igihe n'umwana asohoka no mu nzu yambaye neza ariko yarenga igipangu atashyiramo ibindi yego ko abaziko kurya show gita kurya show akarya show ko ababyeyi ntabwo bashaka kumwemerera ko ashaka gusohoka ngo ajye hanze yambaye gutyo kuko hari rwa rubibi warenze rwa rubibi warurenze ariko icyo gihe nyine uri kumva uri gutandukira cyane ntabwo bizoroha bizatwara igihe kinini ntabwo ari ibintu byahita birangira kano kanya kubera ko uyu munsi turi kujya muri Misiri iri moderne cyane uyu munsi nambaye gutya nangira inama nkabyumva ariko tomorrow nzaba nahinduye ejo umunsi ukurikiyeho mpindure 27 uzasanga imyambarire byatangiye kugorana ntabwo twajya ese ubona nta kintu urugero nka government yakora cyangwa se ababyeyi bakora kugira ngo bazi abantu twongere tuguruke ku muco twambare bijyanye n'igihe ariko twambare neza? Ababyeyi bashobora kongera nyine kuganira n'abana noneho bakabibatoza guhera hasi bakiri batoya bakanababwira ibyiza byo kwambara neza wikwije bakababwira n'ibyiza byo kwambara n'ibibi byo kwambara utikwije nyine urabona bakabigutoza nkuko dukura tujya gusenga ugasanga nyine n'abakuriye mu idini uzamukana naryo iyo ni party y'ababyeyi bashaka gufasha muri societe hanyuma igihugu nacyo no gushishikariza abantu kwambara neza iby'imico hanyuma wenda bagashyiraho wenda navuga nk'ikisi nk'amategeko n'ibihano by'umuntu warenze rwa rubibi. Yego. Hari skandal igeze kubaho umuvugizi wa polisi yitwaga Kabera. Sipi Kabera. Ntabwo nyamwibagirwa uriya muri covid. Umva nanjye buri gihe mba numva muri covid kuwa mbere kuwa kabiri ntabwo nyamwibagirwa. Hari igihe mba numva nyine
rirajwi nshaka kubyumva mukumbuye. Hari igihe kigeze kubaho nyine habaho igihe cyo kwambara abakobwa cyane cyane bakambara batikwije, bakambara nyine utu mini skirt cyane. Ako hari ikintu kiba kibitera, hari impamvu y'ibitera umuntu ushobora kwambara mini skirt abafite impamvu. Hari impamvu ziba zibitera, ntago nzi, ariko bijyanye ni ndumva bijyana n'imitekerereze psychology, imitekerereze y'umuntu ku giti cye. Ushaka kuba ufite depression. Hari amakuru avuga ko urumva niba agiye gusura boyfriend ufite kwambara nyine ku buryo ubwo urumva icyo gihe wambaye kuri papa no papa runaka. Kabera rero kiriya gihe hari statement yatanze igihe navuga abantu mugomba kwambara mwikwiza utikwiza. Hari akantu kagabanutse uko biri, hari akantu kagabanutse kandi ubona ko hari n'impinduka zabayeho. Ubwo urumva rero ko urwo ni urugero rwiza rw'uko igihugu gishobora kugira nacyo uruhare mu bijyanye n'imyambarire y'urubyiruko. Ntekereza ko bitewe n'aho igihugu kigeze mu iterambere, abana b'urubyiruko muri ino minsi, abana b'urubyiruko usanga bari ku mbuga nkoranyambaga, bari kureba amateleviziyo. Urugero hari n'ahantu ugize kujya ari akana gato k'imyaka 5, ariko bari ko kirirwa kuri televiziyo kari kureba umuhanzi Katy Perry, Mari n'abahanzi. None iyo kavuye mu ishuri gahita kwambara kwa kundi kabiri kabonye kwa Marina. Abazungu imico yo hanze kugenda tugafata ibintu by'iburayi bambara natwe tukabizana. Banze ariyo mpamvu ikomeye cyane ituma cyane kubera ko turi mu isi moderne y'urubyiruko rwinshi ruhugiye ku mbuga nkoranyambaga. Nanjye ubwo mbonye ibintu kuri televiziyo ndavuga ati bino bintu banza bikora, reka nanjye nesting wamugana. Nimba mbonye Kanye West yambaye ikabutura, yambaye ipantaro yegereje hagati ariko so wamugani, why not? Kuki nge ntakora biriya bintu nabikoramo nkajya ku muhanda. Ariko urubyiruko rwirengagize ko hari muri Amerika, hano tukiri mu Rwanda turacyafite igihe kirekire cyane kugira ngo dushyike nka Amerika igeze. Dutwara imyaka myinshi. Wenda natwe nka 2050 ushobora kuza twambara kuri. Ako ubu ngubu tukiri mu nzira y'iterambere, igihugu cyacu tukiri mu nzira y'amajyambere. Ntabwo biba ari byiza gufata ibindi bintu by'abandi bantu tukabyambara tukagenda. Ni hatari. Hanyuma Rivera kangushimire. Kangushimire ku kiganiro cyiza twagiranye. Ubwo urubyiruko, ababyeyi, mwabyumvise mwese, ubwo mwese haba kubana, kuba papa, kuba mama, abana banyu mujye mumenya ukuntu mubambika, mubagira inama, mubaganirize bambare neza kugira ngo imico yacu, umuco wacu w'Abanyarwanda ukure, umuco urakura, umuco ukure kandi tunambare neza, tunase neza. Nabyo byiza. Alvera kangushimire cyane. Bakoze cyane Imana igumije. Namwe mwakoze ndabashimira. Yakoze cyane Alvera, nanjye kangushimire, ariko nkwibutsa gukomeza gukora subscribe kuri Mugali Media TV kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Amazina yanjye yombi nitwa Patrick. Komeza kugira ibihe byiza.